Abantu bifushi iyi video ni yanyu. Niba uzi gufuha, banza wumve iyi story. Umugabo na umugore umwe ntago umugore yari afite umugabo we. Ariko ntago yamwizeraga. Yatekerezaga yuko aryamana n'umukozi we wo mu rugo. Noneho umugore yatekerezaga se uyu mugabo umufashe gute kugira ngo amenye koko niba aryamana n'umukozi wanjye. Afata umukozi aramwirukana. Umugabo ntiyabimenya ko umukozi bakoze iki bamwirukanye. Arangije amwirukanye nijoro baryamye n'umugabo we, umugabo arabyuka ajya muri dining aramubwira ati noneho ngiye kugenda mbe ndeba umupira. Hari umupira turaza ndaza kugaruka turyame. Umugore ati karigenda. Umugore umutima usigara wihanitse avuga ati ubu ngubu bagiye kunshitinga nk'ibisanzwe. Yari ataramufata arabasembigenje. Umugore nawe arabyuka aritunganya yambara igiteteyi cy'umukozi aragenda ajya muri buriri bw'umukozi araryama aritwikira aritunganya neza aritwikira. Abaye ari aho ngaho agishyika mu gishinge kiryama hataracaho idakika ebyiri haba hinjiye umugabo. Umugabo agiyeho nimumbaza ibibazo byinshi. Agiyeho akoze ibyo bakora kumara idakika 30. Noneho umugore ababyutseyo aramubwira ati koko kweri ati wa mugabo ni ibingibi wirirwamo ahangaha ati ubusingufashe ati ni gute njyewe tumara idakika 15 ariko waba uri hamwe n'umukozi ukamara idakika 30. Umugabo aramubwiye ngo ngo bose ngo mbabarire ntabwo nari nzi ko ari wowe. Umugore agicanye itara asanga aryamanye na gatekeeper yari azi ko ategereje umugabo we. Yishyire mu birenge by'uwo mugore. Umugabo wawe aramutse asanze biteye bityo byagenda bite kandi wagiye uzi ko ugiye gufata umugabo. So twigendesereze imfushyi no kwigendesereza cyane. Ubwo urumva uwo mugore byarangiye akoze iki? Ndabinginze nibumbaze ibibazo byinshi.